ibyabanje muri Matayo High School. Ariko nta tugenzwa n'amahoro. Murumurumu nawe ari nawe mama wabo ba yitabye Imana hamwe na musanze wanjye bose bagendeye. Shamuvuye he? Kuri toilette ni bag? Hari abantu benshi uyu munsi bari mu buzima bahisemo mu myaka itandatu y'icyiciro cy'amashuri yisumbuye. Igihe buri wese yiga amasomo arimo azamubeshaho mu buzima bwose, ariko akayakomatanya n'amasomo kamere y'ubuzima. Igihe imyaka y'amashuri umuntu yigamo ihura n'imyaka y'amavuko. Igihe tuba dufite inzozi zitandukanye cyane n'ibyo tuzabamo mu by'ukuri. Igihe ubugimbi n'ubwangavu buba bukubwira ko ari wowe utegeka isi. Amaso yawe atakibona ukuri k'ubuzima, ahubwo akwereka ko ibintu byose ari iroze. Igihe amaso yawe aba ataragira ubushobozi bwo kukwereka ko ubuzima bushobora kuzaba bubi. Muri iki gihe cyo kubana amasaha menshi n'urungano, buri wese ahimba ubwoko bw'ubuzima n'imibereho atekereza ko izamushyira imbere y'abandi. Hari abashyira imbere indangagaciro zituma bazaba abahanga. Hari abiyubakamo ubwoko bw'ubumuntu bushingiye ku kwerekana ko uburezi nta mwanya ukomeye bufite mu isi, bityo bakaba baswa. Hari abishyira mu mutwe k'ubuzima ari filme, bagatangira kubaho nk'aho bari muri televiziyo. Amashuri yisumbuye ni inkuru, ariko cyane cyane ni inkuru y'ubuzima. Ora una scemo, non ho un'altra, c'è la classica.
Shema, now! Shema, now! Shema! I'm sorry, Carabiche.
yabamwirataga gutyo muri n'abahanga murabaswa siko nta kintu mufite na kimwe cyo kwiratana tugeze sizeye umusaruro utari kuhatugeje kandi wese wabigira n'amatiba ni umushizi w'isoni iyo misatsi ndashaka ngo nimugaruka muzaze mwayikase tuzayikata ntabwo tuba twaraje twigangana nuko twe tuzi ko byemewe papesi tebeza neza ahubwo wigize icyo wa mukobwa we uzi ko usigaje gukora ikosa rimwe gusa ukirukanwa Prefe, watubariye kuba twicaze waretse tukicara ku ntebe ukatubwira igihe ukose tukagusobanurira ariko ukareba ko twicaza tukana nawe ukatwubahagariza Prefe, uhagize umuntu uza agasanga twicaje haje kabisa Prefe, si Prefe, waduhaye agaciro se Prefe Prefe duha agaciro rega n'umuntu yakosura uramubwira ariko nta mpamvu yo kumucecekesha uri kuduteza abantu Prefe rwose uri kuduteza abantu twazi twakoze iki turabura ureke kuduteza abantu bicucu bigoye ndavuze ngo kandi munacicikaho siko nta soni mugira ubwo se nk'ubwo iyo jipo bayizanye kuyigana kugira ngo ireshye iryo izo jipo z'amamini sinzishaka ahubwo ndikuvuga ngo ni jipo z'amamini simwe mwaziduhaye ntakwiye tubaha amajipo angana gutyo mwe mwarayagabanyije nta bintu byinshi cyane bifite byo kuvugana namwe mugomba gukora ibyo ngiye mbabwiye gasuzuguro kandi aba ari ibizi nari nzi ko mwagiye nari umukira musohoke se mubwira musohoke ko bugenda bwizunga soragaruka hano kuzureba se nk'ugiye kuruka akira yanira muri sini ya topu si utakiye umwana witwa Gisele soragaruka hano ayo maherena garura se tora kuri iryo herena urimeze hano umeze kwigisha mowe ariko mwebwe rwose nyoberwa niba mukoze mu mapuro niba muri abantu bazima niba muri abanyeshu sizigemaze kuvuga ibyanyu sindi kubwira ariko Prefe uwo umaze kudufata ninde tubona mita we fungiye mufunge izo tuwarete zanyu izo wese zanyu ngo ni imino are singambwe namwe muvuga Prefe uwo tubona mita uzuko muri amataba ahubwo yigendera hano iyo mbabonye mbabona bitabiri yigendera Prefe ni ukuri ko imana nawe urakabye ubu mbona n'intore ko Prefe igihe ibyo mbona mo ntabyo nyamara ibi ngibi mbababwira ibi mbababwira buri gihe hari igihe muzabyicuza hanyuma tuzavuga urugamba cyangwa se mwaramu kiri kuganira iki ko nyine narambiwe tutaza mutugendera harabura iki wanjye ni urupapuro mu wa kabiri se wagiye wumva ko gusaba serivisi yo kunjyana urupapuro se niki giye gusigara hano Alex si byo niki giye gutuma usigara hano ese urajyanye n'ugara kukongera ukamusanga ataje rimwe n'umubwire wanjye ni urupapuro mu wa kabiri se sawa rero baje nubwo nuwo washakaga umubonye rikarahinda cyokora
Ibizakurikira muri Matayo High School. Muzira kuvugira abana banyu. Muzi, itegeko rivuga ko